Nyambo, Titi Hello. Brown yakubwiye ngo aragukunda cyane ngo ku buryo aba yumva yakurongora akakugira umugore. Ubyakiriye gute? Shanda, byishimiye. Ndabikunze cyane kuko Atubwire impamvu yashwanye na Jojo kandi bose bakora akazi kamwe. Jojo Breezy ngo mwarashwanye? iwabo agatanga inkwano akamuvanayo akavuga ati uyu mukobwa wanyu noneho ndabyemeye ngiye ngiye kubana nawe. Hanyuma Titi, mbabarira unyerekere Nyambo ataraza mu buzima bwawe ukuntu wari umeze. Do nyambo Mwereke uko ubuzima bwari bumeze. bwari bumeze gutya. Yesu. Reba Don't ubundi play ubuzima. with me. No, Don't no. play with me, nigga. No, no, umaze kuza, n'ibintu ngushimira Imana izakumera umugisha, ubuzima bwanjye tubuzanamo umucyo. Oh my God. Mana we, ndumva ngiye kurira. Mu bindi Titi yatubwiye uburyo ko mu bintu byamushimishije bwa mbere ni igihe yagusomaga. Nibyo wita vuba Nyambo? Yego. Biterwa n'igihe numva buzabe. Ufite ubukwe mu 2026 ku yahe matariki? Ntabwo urayatekereza Titi? Njewe, Ni November? Ntabwo uri kubaza urayatekereza njewe, oya ndahari, uri kubaza njewe cyangwa Nyamba? Kuko wowe. ntabwo uvuze Ubwo Nyambo avuze ko ufite ubukwe vuba urangije ubwa muri 2026. hagati y'ukwa munani n'ukwa cumi n'abiri. Hagati y'ukwa 2026 muri 2026. Ariko twitegura ubukwe bwa Titi Brown Yego. n'umukobwa tutamenya neza. None se Titi, kuki wabeshye kandi njye warambwiye umwaka utaha? Umwaka utaha ni ukwiteganyiriza my boo na ko besto. Abantu Ahantu bakundana se nararanye ntibibaho. nawe ni hamwe honyine. Nyine Uretse abantu bakundana ariko nari Titi, bemerewe kuhazana. ahantu yararanye nawe ni ahantu hamwe, uretse. Nihe? Nihe? Ni bake cyane. Hanyuma twifitiye besto wacu. Besto bite bite. Ni sawa aba festo. Ariko Nyambo, ko njye wari best wanjye kera, tukaba tutarigeze dufata amafoto, tukaba Shati. tutarigeze tugendana agatoki ku kandi, tukaba tutarigeze dusohokana, tukaba tutarigeze twanahuye par chance rimwe muri Ankozi muri resitora ari nijoro. Niyo nshuro ya mbere nahuye nawe, ubanza ari nayo ya nyuma. Ubwo wari besto w'igice nyine. Mwese ubwo urumva umu besto duhurira pare shanse. Ubwo urumva ari umu besto. Hanyuma tugiye gusaba Titi, tugiye kumusaba inema yo kwihangana aceceke. Reba hano ariko. Best friend for life. Niko handitse. Best friend for life. Umva gato Nyambo. Titi, tugiye gukoresha ikizamini cy'uko ushobora kumara iminota itanu utavuga uceceke, ariko icyo kimuvuga Iminota itanu wowe, yego. atavuga, ntacyo kintu kimwe avuga, yumve gusa, atega amatwi. Hanyuma Nyambo, Titi Brown Haraza. yatubwiye ngo aragukunda cyane ngo ku buryo aba yumva yakurongora akakugira umugore. Ubyakiriye gute? Shanda, byishimiye. Ndabikunze cyane kuko nawe ndamukunda of course kandi ni umuntu mwiza, agira umutima mwiza, arakora, agira urukundo, muri make nyine ni umwana mwiza. Rero yumva nyine yangira umugore, ubwo nawe ababona nyine nk'uwo yifuza kugira umugore, wenda ubwo namubwira umugore. Gusa icyo nzi njyewe ni uko nzi ko turi aba besto nta by'abagore n'abagabo. Kandi yavuze ko nta boyfriend agira, nta boyfriend ugira, nta girlfriend agira, ku buryo aba yumva ari wowe umuntu ashaka mu buzima nta wundi. Aho ngaho yababeshye kuko ntago ari single nanjye ntago ndi single. Nyine kuko mukundana nose Oya, ntibyumvikana. apana dukundana kandi we uzi ko muzakomeza kubinshinja mugatuma ashyira boy girlfriend we hanze. Ngaho mushyire
hanze birangire n'ubundi ntacyo duhisha. mbabara ntago nkeneye ko Yesu nari muvuze ntago nkeneye ko anyica agakunda aba boyfriend bacu n'aba girlfriend ikizabindi titi yarimo agitsinda cyo guceceka nta kintu avuga yari yatangiye kugishobora wasanga bari no kumuhamagarira wasanga ari boyfriend se Agiye kugura amayinite asanzwe wifi yabizanye. Ah, okay. Yes. Titi. Urarongoye. Byamushimishije. Aravuze ngo byamushimishije. Ndiba ndagutetera bro. Rega, ntago ari ibintu bibi kubera ko nyine nabikubwiye ni umukobwa nyine udafite ikintu atwaye kandi urumva nanjye kubwiye ko nanjye ndiniga idafite ikintu itwaye mu mizi nyine urumva nyine ikibazo ari ikihe barimo baravuga ngo ni Dumba urimo uramuhamagariramo ngo Dumba yari gahe ni ukuvuga ngo ugiye gusoma comment yahereka rimubona azamuka nabonye uruhara sinzi nabonye umuntu ufite uruhara ndavuga narasoma n'izina rye Dumba nyine ari kwiseraranga muri comment yashyuhije abantu mu mutwe ngo no mu nzu ngo ya nyambo harimo ifoto yawe nk'iyo foto aba yarayibonye Dumba se shana ntabwo mbizi ubwo banza bavugana nyine video call ariko se ko ntayo ariko wavuze ko boyfriend wa nyambo aba hanze ashobora kuvuga ari Dumba kuko Dumba aba hanze ntabwo ari Dumba ari sho nyambo ntabwo yakemera Dumba kubera iki inzu ubwoko bw'abahungu akunda Dumba ntago abarizwamo Dumba yahagaye ntakundi mugihe tutegereje ko Nyambo yongera akagaruka reka tube tuganira na Titi Titi kimwe ikibazo ndimo ndanga kwinjira kuri nosije kuko ishobora kuba ari ndende hanyuma Nyambo wenda akaza tuyigezemo hagati hanyuma reka mbanze mbishije no mu bibazo by'abantu bifuje kukubaza harimo uwitwa Pacificalat ati tubwire ibyawe na Nyambo ngira ngo uyiwe ayahiriwe n'ibyo turiho I Prince Only natubwire impamvu yashwanye na Jojo kandi bose bakora akazi kamwe Jojo Breezy ngo mwarashwanye Jojo ntabwo twashwanye ntacyo ntitwapfuye nyine ni umuntu tuziranye tu biraho ni umuntu dukora akazi kamwe nubaha urumva kuko nawe nubwo navugaga bino byose nawe ari mu babyinnyi batanze itafari rinini rikomeye no mu gihe nari ari yarakomeje nyine arakora kandi akomereza ku murongo nari narasize kuko no mu bintu byajyaga bintera ubwoba najyaga mu gasubu nsanze bya bintu ngewe nari ndi kubaka byarasubiye inyuma ariko big thanks to him kubera ko nasanze ibintu yarabishyize ku rundi rwego so abantu rero kubera ko babona tutagikorana n'ejo bundi barambajije kuri live nyine kwa kundi babaza ngo ask me a question ndasubiza nyine barambaza ati Jojo muri inshuti muracyari inshuti ndavuga ati wapi ntabwo tukiri inshuti ubu turaziranye yego nyine kubera ko hari ukuntu nyine hari igihe kigera tuba turi gukora sudi subizi se wowe ukabona nyine umuntu inzira ari gucamo nizo nawe uri gucamo ziratandukanye so bikaba ngombwa ko nyine buri wese afata hagati igitoke sushona se reka turabigarukaho ibyo ntago ari ibintu twaganira besta hari ibintu byaremereza umutwe wa besto ntago byo bikunda besto inanone karibuke twagiye tuguha ikazi muri ari studio neye ariko sabe ako besto uri mwiza uzi ko uri mwiza no kuri live uri icyuma kabi uretse ko Nelson uri icyuki mubanze muganire wa muganga asa mutanaherukana ndavuga twari turi kumwe twari nagiye kumureba mu kazi ke ahantu akorera ubu ni
Mbere wamubona live ukabona ko ari mwiza. Ye nibwo nabona kuko nubwa mbere mbonye kuri video call. Eh, ntabwo muravugana kuri video call na rimwe. Wapi? Nuzi twavuga. Gose yaba ari hehe ku buryo tuvugana video call. Nibaza kuko atari boyfriend wawe mutabonana kenshi. Ntabwo turabonana kenshi. Na nyine ako turanabonana pe, turabonana. None si ubwo twabuzwa n'iki kubonana? Kumudakundana. None se ubu ngo abantu bose bonana nabo murakundana? Yego. Ariko bitari cyane bidakabije ngo yaje kuya ku kazi agarutse kumureba. Natwe ntabwo bikabije. Natwe ntabwo bikabije. Ubu yaba bikabije ubu twakabaye turi kumwe. Ese ariko mufite n'intebe zisa zo muri salo. Ireba neza iriya ni pinki, uyu ni umutuku. Kandi si n'igitanda n'intebe. Igitanda. Ni ukuvuga uri mu cyumba. Ushaka ko njya no muri salo kugira ngo tutari kumwe. Muri ribu yaga ntabwo ikintu kikiri ikiganiro cyahindutse ribu. Nanjye muri salo muri investigation tugomba gusobanukirwa n'ijambo besa ryaraducanze n'uyu munsi turarisobanukirwa. Ni mwe mufite igisobanuro mwenyine. Hanyuma Titi mbabara unyerekere Nyambo ataraza mu buzima bwawe ukuntu wari umeze. Nyambo besto naraza mu buzima bwanjye, ubuzima bwanjye bwari bumeze gutya, bwari umwijima. Uhita bumera gutya. Ukamusubiriye bashaka ko atakabonye nini. Reka kugira abone igisobanuro cy'umwijima. Buretse akwereka ukuntu ubuzima bwe bwari bumeze mbere y'ukuza. Buretse urebe ubuzima bwari bumeze bwa Titi Brown mbere y'ukuza mu buzima bwe. Mwereka uko ubuzima bwari bumeze gutya. Yesu. Don't play with me, nigga. No, umaze kuza. Nibintu gushimira Imana izakumera umugisha ubuzima bwanjye tubuzanamo umucyo. Oh my God. Mana we, ndumva ngiye kurira. Nta kibazo, rira n'ukuri. Biremewe. Kandi imizabibu birashira. Julieta ariko Nyambo nawe ntabwo ari umwana mwiza, bareka arya imizabibu. Siko ibyo biba muri filime ya Yesu, ibintu by'imizabibu. Ariko wari wambwiye ngo uceceke, dore nguyu yaje. Wari wambwiye ngo uceceke, dore nguyu yaje. Oya, ntabwo ucecekeje, nanjye ntibongere kugucecekesha, ahubwo urashaka kubanza muganire. Ahubwo tumeze neza. Ameze neza, nanjye nibereyeho muri nariye, ariko ntabwo ndanywa. Ntabwo uranywa? Kubera iki? Habaye habuze iki? Ntabwo ji irakonja, ndayinywa mu kanya. Wowe se wariye? Se ko yakonje? Ah, nta mpamvu, ndageva kuva kuri ari studio niyo yakonje. Wowe wariye? Shanje nariye, ubu hasigaye deseri nizo ndi kurya. None se ahubwo mwebwe mukurikiye ino live, azaba besto banyu ubundi bajya babaza ibyo bintu bari kumbaza we, cyangwa muhura mu gitondo batanazi aho ibyo mwaraye, babazi aho baraye. Ariko Nyambo, uko mvuye no gukorera ako kazi, uyu mugabo bamushyize muri filimi ko mbona yayishobora. Niyo maherezo ndabona ngiye kuzamushyiramo. Ni ukuri tugomba kubona filimi yitwa Titi and Brown Love Story. Murangi Titi and Brown. Titi and Jojo. Jojo na Titi mu rukundo. Ndashakisha title ya filimi ukuntu yaba imeze. Jojo na Titi. Ubwo mwaba mu. Oya. Jojo na Titi, Jojo nyine Jessica. Si bakunda kwita ba Jojo. Ubwo ndimo ndashaka utuntu duto. Ego ko Jessica Jojo. Nibura Jessie. Okay.
Jesse na Titi. Okay, tuzabishaka nyo, tuzabishaka. Uzabahereza bestie series. Chaye, the true besties. Hanyuma, ayiko Titi, ukurije mosira hangaho, urabona ingo atari umwanya mwiza uko wa televi. Na kibazo nyine nago turagira gahunda na Sheri wanje. Ubu nago wa profit ugatera ivi nyambo ko mbona ari mu bihe byiza. Ako Sheri we. Boyfriend wari kure ibinorayo. Na namubonye hano yateyemo peace. Yego. Dumba se. Arimo aravuga dumba, dumba ni nawe kugura imoto kandi kwa imara aravuga dumba. Dumba wari gutukana n'abafana muri comment we mwihorere. Wari kwitukanira n'abantu. Dumba. Nabo. Tiatubwira ngo dumba ngo ari mu bahungu utakunda ngo imiterere y'imikorere ngo ntago hafi n'imwahuza. Basi uwo muhungu siko namujyana kwa mama agahita tukana bya bitutsajya tuka. Yes. Akazana umuntu uri busaba umugeni akamusaba muri ya ndirimbo yababwiza icyana cyanyu twara gipofu senga imbogege yanyu twaye cyane mu ndari kuri adumba yagusabye shawa naya nuko yansonga imbogege yanyu rero ngo twara gipofu senga ubu nazanye n'amagengo ya nagengo yanje ngare bukuna nutse ngare umuntu nutse gutya bakatumiyore dumba yatuye muri mutu tumukure muri mutu arimo gusa turamukunda dumba arimo mu bantu bakunda showbiz kandi hanyuma Titi reka nongere ngo yateste iyo umuntu tutavuga nonge nisubire kwa Nyambo mubwire ibyo wamumbwiye kuva kare kose mu kiganiro mu bindi Titi yatubwiye uburyo ko mu bintu byamushishimishije bwa mbere ni igihe yagusomaga yansomaga njyewe ntabwo ndasomana na Titi maze gusomana nande ntabwo njyenge nsomana jessica ku myaka yawe ku myaka yanjye se hari umugabo ngira ana boyfriend ngira boyfriend ngira n'umwa adeperi ntabwo kandi nanjye ntabwo twasomana narashaka boyfriend wawe he asengera rayi muri adeperi adeperi yo hanze nase urumva titari umusazi wavuze ko icyo kintu cyamushimishije mu buzima yambeshye ni ukuri ko imana reka nkubwire besto niba hari ibintu uzi wavuze ko njyarabizi ntabwo nyambeshye niba wambeshyeye ubwo ni nkuvamo wihangana nimba utagiweshye kuko ntabwo murasomana nimba uri umuntu utagiweshye ntabwo ndasomana na Titi ntabwo ndasomana na Titi urabiteganya ryari ntabwo mbiteganya ko ntabwo he's not my boyfriend es umva utamukunda urwo rukundo yakubera boyfriend wapi pe mukundo rwa best kuko yaba mukundo rwa boyfriend yakabaye ari be boyfriend wanjye nafite undi boyfriend nonese ni ukuvuga boyfriend wawe muramutse mutandukanye wumva titari wowe umusimbura ntabwo njya mbyumva cyacyo kereka ubwo niba ari kwakunda imana wenda yikorera ibyayo ariko nyine ntabwo njya mbitekereza ako by the way ni umwana mwiza afite n'imico myiza nyine yenda kumenya nyine imico yenda kumera nk'iyo mu boyfriend wanjye ni umwana mwiza kabisa kuki wumva atakubera boyfriend uri mwabwira niyo watandukana na boyfriend wawe ngo ntibyakunda ntabwo mbizi kabisa kuko umwanya wawe ikigaragara nuko umwanya wawe munini wose uspendingana umarana na Titi Brown kurenza abandi bantu ku isi muri iki gihe umwanya wanjye ukomeye ntabwo nguspendingana na Titi nguspendingana n'akazi kanjye nyuma y'akazi niwe muntu wundi
nyuma y'akazi ya kubera ko urumva boyfriend wanjye ntabwo ari mu Rwanda, so urumva ntago tubonana kenshi, turavugana cyane kuri phone. Besto ni we uba uri muri uwo mwanya. Besto uvuga, ndumva ufite ibintu byinshi mu mutima. Ntazi ko watumye aca amarenga bana yanjye. Bipe amahirwe yawe yo guhura. Besto. Njyewe nyine na nyine naribi nyine isa yabikubwiye ibintu byose se. Njyewe mba mari tu. Mora mari nuba mpamagaye ati ngwino nahita njya kumureba. Eh, nuba kuvuga ngo ngwino ujye kongera kuharara wakongera ukajya kuharara. Ntabwo ntabwo njya ndariwe. Ah, ushaka ikuru ufite amatwi yumva. Ibintu nk'abikoreye exercice imeze ite. Usika ibibazo byanjye imitego irimo murayikuramo. Gute no turi none kudutegereza se ngo yari turadushaka ari iwanjye gute? yegora ushatse kuvuga ko utarara iwe se Njyewe nyambo nkarari iwe se byagenze ute? Byagenze gute abantu ahantu bakundana se nararanye nawe ni hamwe honyine nyine abantu bakunda n'abantu bakundana nawe uretse nabo bemerewe kuraza ahantu yararanye nawe n'ahantu hamwe uretse nihe ni kwa muganga yarwaye nimurwaje Titi waho wibuka nyine mwararanye. Nanjye hari kwa muganga murwaje kuko ajya arwara igifu. So ruva murarana kwa muganga. Nyaga nyine. Ah, urumva of course iyo urwaje umuntu ntago wamuta mu bitaro wenyine. Ako ntago tuba turi babiri bonyine twenyine. Abari na sister wiwe. Tagi bisobanura byiti byeskara, ari bisobanura. No no. Umbase nyambo nzi ikintu kiri kunsetsa ari isi nyine ari kwisetsa wagira ngo hari ikindi kintu ategereje ko tuvuga nanjye ikintu cyantangaje ni uburyo mwakoze rihaso y'ibisubizo ibibazo wanyu byose muba mubizi mugomba gutanga iyi nama mwayikoreye ubundi ibi bitekerezo mwabigize byari inama mwayikoze ryari yabereye hagati kuki muba mwumva ko ari inama twakoze twe turi kubabwiza ukuri ntabwo ari inama twakoze umva se asudi ok abantu bari kubwira nyamboti ngo najye muri saro uzi ko abantu nanu bataremera ko tutari kumwe mani sudi ibaze ni ukuri ibintu abantu shareka njye muri saro pe ni ukuri mu gihe ko jya muri saro ariko itugaruka mu cyumba kuko nibwo ndi kukubona neza Yesu kambabaze ubu murumva Titi yaba afite ibintu bya pink iwe mu biki koko tuvugishije ubu ngo yari icyumba cyawe ra ngo ni icyumba cyawe ngo umukozi wanjye namubwiye ngo amanike utu tuntu urebe ukuntu yatumanitse ubu nzamanika imyenda gute ubu nzashyira ikintu genda abantu mukuri iki kiganiro muzanishyura mwebwe rwose kuko abakoze na cream umva umuntu wa mbere rwose ubonye na radio agiye muri salon none connection zirabuze oya zasubiye muri kangenda kancana amatara oh wihangane ngamurebe muri salon murabona hahuriye hehe ongera utweke za ntege titi nabo babirebe none uko mutari titi ngabereke bazi nazimisha amatara yacane nadi Asa nangu wari kuwa na marido ya ukuna, asa nukuno aya njesa. Na parafo. Asa, baze emira sasa. Murewe parafo. Gukuraba na la. Ukunisa ya titi, murewe ni ya. Ok, nga murewe newe za titi. Ngabo unye. Chama nama shama ma effect. Niko wani mbuga mkani. Ama effect, nisi kute, kani tuli live. Reka, oya, reka mbele keno mchumba chanje, nuga atari mitara ni nini. Adori, chumba chanje, dore nichi. Sudire ibintu dukoresheje. Reba ko nerekanye no mu cyumba cyane. Ubuzima ni wa muntu utumye twerekana inzu yose. Inzu yose. Ntacyo mpaze utumye nzajya kwirebera n'ikintu cyo kunywa kuko inyota yari inyishe pe. Ayo baba barimo baravuga ngo mbona ahita gukora ngo na editing. Ndawukira. Dore buretse guma muri firigo, guma muri firigo. Ngiye firigo yanjye nta kintu kirimo. Yaje. Ese n'ubuse ko n'umwe ko firigo yawe irimo ubusa n'uko yari yuzuye. Abari mama. Yes. Harimo n'inyanya. Amata ninya. Nizise ni editi. Sha. Nabonye umwana wo mu matare amata bayuze. Ndebe umwana wo mu matare amata bayuze muri firigo. Je nabi ningera amata. Ibintu by'amata gusa ndakurahiye. Di sha.
Chasudi nora yivu yawe nukuri kw'Imana ibintu dukoresheje ntabwo bibaho ubundi. Nukuri kandi ndashimye kukizere nanjye mwongerira muna mu imaye cyo kunyereka cyo mutapfa. Abafana tuba turi kubikorera abafana bacu nawe wenda nawe kuko abafana bacu nibo dukorera nibo bantu dukorera tuba dushaka kubakura mu rujijo. No kudukura mu rujijo mudushyira mu rundi nta kibazo ariko ni byiza nabyo. Ariko none abantu batanyurwa bwo kambaraze mujye mu masana mujye mu majinja sana cyamuraho murasambye reka Jessica banze yamamaza iyo bayita jinja sana na akantu karyoshye cyane mana yanjye my friend mujye mu majinja sana muri live ongera uyerekane dorengi wayikura jinja sana mu maduka yose mu ma supermarket na hamwe tayikura. Ah okay, sawa sawa. Nuko dagira ikajya no hari na website itwa guraafrica.com iba hano ifasha abantu kubona ibicuruzwa byose muri America. Muzagire mukorane ku buryo n'abantu bari muri America cyangwa muri Europe na Canada bajya bayishaka bajya bayibona ku buryo yakibiriho. Taza kubwira guraafrica.com. Yeah, yitwa guraafrica.com ku bantu bakunda n'ibintu bya made in Rwanda n'ibintu byo mu Rwanda bitandukanye. Asubire mu cyumba nzimije itara ryo muri salo y'impamvu. Yo koza ngewe nje ntago ndi muri babantu bishe Yesu nge ndemera mbonye na nemeye ko mutari kumwe. Si wemeye. Baranavuga ngo turega habigiye n'amakuru avuga ko ngutura abana. Yego shaka abantu sinzi umuntu wabuze hajya ni ikiganiro cy'abibonye. Niko cyakubabwira kuri aka ntuko kubana. Nge ndabona muri iki kintu mbona. Inama ngiye kubagira nk'abafest. Urabona titi namubwiye nkurikije ukuntu nabonye mu nzu ye hameze hari organize nera mukuye mu cyiciro cy'abaserivateri namushyize mu cyiciro cy'abagabo. Nawe ukuntu iwawe ari heza hari organize hameze gute ntabwo ukiri mu cyiciro rwose cy'abakobwa nzi. Ntabwo itimera gutyo nawe ugiye mu cyiciro cy'abagore. Urumva? Rero ubu ikintu ngiye mbona ngiye cyiza aho byango mugumye iyo mitungo y'urugo mugumye muyisesagure mwakegeranye mukibanira iyo mitungo kugira ngo mugire amasara abiri ibyumba bibiri bitanda bibiri bitandukanye amashuka abiri nabigize bikabakira ari Vimtin Smith. Ndagusuhuje ni umuhanzi ukomeye wo mu Burundi. Ndamusuhuje ni n'inshuti ya Nyambo. Ndamusuhuje ibintu byose navuga gutabyumva gato nabyumvise ariko ibintu uri kuvuga twe turaba best friend. Nago rero nago twabana mu nzu azabana n'umugabo uzamushaka uzajya kwiyerekana iwabo agatanga inkwano akamuvanayo akavuga ati uyu mugobwa wanyu none ndabyemeye ngiye ngiye kubana nawe none se ahubwo bari kutugira inama akavuga ati iyo nzu yawe uyizanemo umugore na Nyambo agende ibyo biriya byose abigurishe abijyanemo ibirongoranwa bamurongore bamukura imihanda. Akora mutazi abantu bawe barahangane bazi ko hari umuntu uri kutubwira ngo tumwere ngo tubereke geti jamana we muri ubu buzima ubundi hari abantu bahangana mu kanya ariko umuntu ndanamukunze actually uwo muntu urimo kubwira ngo amumwereke geti mu kanya akubwira ngo twereke n'umuhanda mu kanya akubwira ngo twereke umuhanda ujye kwati tubirangire ugeze kwati. Tugejeje mu rugo mu kabana kandi byari byiza. Nose Nyambo ubwo twiye kugana hano mu kiganiro watubwiye ko mama aracyaba ikibungo. Ikirehe nibwo nkoresheje ko kera isigari muri Bugesera. Oya ego kumana kandi kirehe hari akarere ni burasirazi urusumo bazi mu rusumo ariko kera byose byari kibungo niyo mpamvu bikindimo kibungo. Ubu ntago titi ara wagiye kumupresenta nka besto urumva mama yari yaje Kigali kunsura rero icyo gihe yajyaga avugana na mama Nsabe ni inshuti. Ababyeyi rero bigize abasirimu baratubwira ati ariko ubundi ko mutaduhuza
ngo duhure dusangire tuganire bimeze bite. So rero turabipanga, mama arumva yari ari Kigali na mama nsaba ari Kigali, baratubwira ko tugomba kubasohokana tubajyana convention. Njye rero na best wanjye nagombaga ku mama yari amuzi already ku izina bavugana ariko batarahura. Mama rero ati best wawe sibwo kwa ataza ngo tujyane, of course nanjye ntago nari kugenda ngo musige, ntago namusiga turajyana. Rero nubwo mwabonye iriya foto yanjye na besto na mama wanjye, hari n'andi yandi nyine, hari na bansabi na mama wawe na mama wansabi, ntago nari nagiye kumwerekana. Ikindi abantu bavuga ngo nagiye kumwerekana hariya ko mwahabonye ko ari convention Kirehe, haba convention ya kabiri. Oya no se ko aho wakwerekanira umukunzi wawe ko ari mwe muhahitamo, twetwabigiramo uruhare. Ngiye kwerekana titi, namwereka mama gusa, njye ndi mpfubyi kuri papa, namujyana mu muryango nkamwereka famiye, ntago namwerekana ahantu hose. Kandi ikindi ni best wanjye, najya kumwereka famiye gute? Baramuzi nka besto, ndetse najya kumwerekana gute? Nka ni boyfriend wanjye. Boyfriend wawe amaze guhura na mama wawe se? Eh, aramuzi. Aramuzi. Bahuye ryari? Bahuye mbere yuko ahura na Titi. Yitwa nde boyfriend wawe? Ntago njya muvuga kuko ntagakunda ibintu bya social media. Titi? Yes sir. Jessica amaze guhura na papa wawe? Cyane. Papa wamubwiye ko nyambara iki kuri wewe bahuye? Inshuti y'akatarasohoka reka aramuzi, arabizi ko papa we ni uburyo yabaye hafi yanjye, ni ji yanjye, wikwiriye kubitino byatari. Hanyuma girlfriend wawe amaze guhura na papa wawe se? Njye ntabwo barahura, bavuganye kuri fone. Ariko nyambo we bamaze guhura? Nyambo we bamaze guhura? Cyane nyine barahuye na mama wanjye, ariko apana kujya kumwerekana muri famiye, nkuko nyine waba uri kumwe n'umuntu na mama wawe, ndakaza kubasuhuza kumbwira nyine he's my boyfriend. Nibyo. Alright, reka kugira ngo iminota itadufata, hari ikibazo bito tuzabaza Titi. Kandi nshimira cyane nyambo, kugira ngo dusoze iki kiganiro mbashimire cyane pe bishoboka. Nyambo, ni igiki mu makarakteri ya Titi? Ni iye karakter ukunda uba wumva yahindura? Njyewe wambajije ibyo mukundira, urigiye kumubaza ibyo ikiganiro ko ari icyanjye wazantumiye muri wavuze ibiki nkundira? Yo avuye se iboro yitarasha nahimbye y'umutoma ngo wazanye urumuri mu buzima bwanjye. Titi warindiriye nkazaza muri gurupu byinamo ukampa nkabyi tukabyinana aha uri mu kiganiro cyanjye, ninjye munyamakuru. Okay, ni ikihe kintu nakunda kuri Titi? Uretse gato sinzi nimba arimo aratwumva, cyafite akabazo nawe ka interineti. Urimo aratwumva? Ndi kubumva nzicecece, none se mvuga iki kuri kubwira? Twabonye wakwamiye muri pozisiyo imwe, kugira ngo urambe urimo aratwumva. Okay. Ujye ugerageza kubujaho gatoya ukore ya majeste ntari. Nyambo, ni iyihe karakter uba ubona Titi yahindura? Sana warayize, arivumbura pe. Kwivumbura. Arivumbura nyine vuba nyine, sinabwo nyine arivumbura ukuntu. Ushobora kuba mufitanye gahunda wenda iyo ku wenda suge nk'iyo wenda niyo guhura wenda nka saa munani ukamubwira duhurire ahangaha, nibeshya akagutanga n'umuha impamvu ngo wenda ngo mbutiyaje cyangwa nabanje kwisiga make up ngo cyangwa iki, usanga yongeye yateze yagiye. Besto urivumbura pe. Kugendura Titi. Titi wowe ni igihe ubona nyamba akwiye guhindura muri karakter? Agomba kugira gahunda. Agomba kugira gahunda, nanjye nkareka kwivumbura.
ni opposite y'icyo akubwiye. Okay. Abitsimbarayo nyambo ni igiki ukundira tipi ubona abandi bahungu bose ubabonamo amagweja ni harya ngo nibimonyo nge nta muntu nta muhungu w'abandi mbona migweja cyangwa ikimonyo bose ni abagabo ni abana beza ku giti cyabo nta n'umwe mbona ariko ahisha nawe si kuganira ndamukunda cyane hanyuma mbwiye ni igiki wabonye muri titi utigeze ubona mu bandi bahungu cyatumye umukunda kuri uru rwego agira umutima mwiza dore ago ja besti jubabarira pe nese ubundi kwa mara mbikubwira nyine uri umwana mwiza ugira umutima mwiza akunda ikintu kitwa gukora nyine akunda akazi azi ubwenge cyane byatari nyine umugore warahirwa kabisa ntago babaho nabi kwitewe n'ubwenge azi ikindi kintu akirenze kuri we sha azi gusaba imbabazi ariso yakosheje ni wa muntu utabanza ngo uce ku ruhande ngo ubwirize ngo azi ikintu cyo guca bugufi muri we ikindi arasenga agira na discipline ni byinshi wabonye ukuntu wari umeze mu buzima bwe ataraza utaraza mu buzima bwe ukuntu yari ameze wanabonye ukuntu yabaye uje mu buzima bwe wowe ufite imbere yuko aza mu buzima bwawe byari bimeze bite sha nyine byari kwa kundi biba bimeze gutya ariko ubu yabigize gutya kandi nako karabone ongera ubisubiremo gato titi mbere ko aza mu buzima bwawe bwari bumeze bute ku majesite gusa none titamaze kugera mu buzima bwa nyambo bumeze bute straight forward ngira ijambo rimwe umubwira ry'umutoma mutera umutoma twumva uramuse uteye umutoma titi wamutera umutoma gute nyine ndamukunda ndamwishimira mwifuriza iterambere suna nyine nta kindi kintu namubwira kirenze kumubwira nyine ko ni inshuti yanjye magara for life appreciate titi imitoma irasubizwa mana ntago baya appreciating sibyo kandi appreciate imitoma baya appreciating ntago umuntu abwira ngo ndagukunda ukamubwira ngo merci arabizi subizi barakubwira ngo bivuge ntago mbizi subizi ko ku mutima ndagukunda cyane ku mutima subizi ya umuntu watanze ina kintu kirenze kuba uri urumuri mu buzima bwanjye I know. Ibirenze ibyo nama. Umunyamutekereza ku itariki mushobora gukoraho ubukwe. I don't know. Ari studio neya yabaye akagoroba kababyeyi. Reka mubwire beso. Oui. Dukwiye kuzicara rimwe tukareba ibintu abantu ubundi bavuga. Bibaye byagenda gute kuko nkurikije uko mbibona abantu benshi barabyifuza pe ubundi badutwerera bandike muri komenti nimba badutwerera mwabutaha mwabwishimira nibatubwire mukore side yanyu side yacu mutureke mutwihorere mubiduhare mwe muri kibazo cyanyu twebwe ibyacu mubireke mubiduhare muduhe itariki gusa murebe iyo tariki ariko titi washobora kuba afite ubukwe vuba kandi nabukora tuzamutwerere tuzamva tuzamube hafi pe ntimuzansebye titi ufite ubukwe ryari muri 2026 imyaka ibiri uvuye uyu munsi nibyo wita vuba nyambo biterwa n'igihe numva buzabe ufite ubukwe mu 2026 ku muyaye matariki ntabwo urayatekereza Titi November. Ntabwo urayatekereza. Kwanza njyewe oya ndahari. Uri kwanza njyewe cyangwa nyama. Wowe. Ntabwo uvuze. Ko nyamba uvuze ko ufite ubukwe vuba urangije bwa muri 2026. Hagati y'uko 8 n'uko 12. Hagati
kwa mwaka wa 2022 muri 2026 aribo twitegura ubukwe bwa Titi Brown yego n'umukobwa tutamenya neza n'ese Titi kuki babeshye kandi nge warambwiye umwaka uta ehe umwaka utanu umwaka utanu kwiteganyiriza my boo na ko besto ngo wewe nemye gute se nyine ushize amanga urugero bisubiremo bu mayibu bizaterwa n'Imana byose n'Imana yego mayibu ndagushyigikiye tuzabutaha nzagutwerera nzaba ndi mu bantu bari gushyira ubukwe bwawe ku murongo nge ntuzanshinga imirimo guzi uzagira ibindi bintu byo kwicara cyane tangiye kwikuramo mayibu icyiza nuko reka twari no kwica ibirori ibyari biri my best biranye bibaye my boo reka bari no dusoreza nyambo thank you so much thank you so much kuri kandi ndi grateful nago ari abantu bake b'ibyamamare ushobora gusaba nka gutya akaza mu kiganiro akaza kudufasha kuganira no gusubiza nyuma akanizanzura reka erega bakomeza abafana bacu nibo dukorera nibi byose rega tuba duselebra nibi n'ahantu tuba tuberekana kubera bo si byose kuko demo abadushyigikira demo abatureba demo tubona ko kazi demo nyine mani nta kintu umufana nta kintu na kimwe wamwitura usibye kumusabira umugisha ku mana nge nta kindi ngewe nkunda abantu banjye bakunda ibintu dukora nkunda abantu badushyigikira mu buzima bwa buri munsi nkunda mwebwe abanyamakuru nkunda aba bloggers aba influencers abantu bose basharinga boro zacu bro abo ni abantu nyine bataba basanzwe mu buzima bwacu yes bakurero sinzi ngabura umusanzwe kuzana ukabona yikomeje yigagaje nashaka nyine yubonye ko abantu banabyishimiye yes nagarutse umusezere mubwira akajambo kamusinziriza wa good night imana ikurinde imana ikumere amahoro yo mu mutima ongeraho my boo good night imana ikurinde urote neza komeza urebere neza gumara yivu unansomera comment uraza kubuzimbwira nta kibazo uyiteho rero ukomeze uganire na Isudi imana ikurinde print peace kumutima ani bizo jagwa bye bizo na bya peace kwa ego bye wow ndabona byivanga mora koze nyambo imana imurinde nyambo bye bashura banza bayize hehe nize kuri fake muri epark nibwo atangiye cyawize na gardienne byose niho nabyigiye noneho tuza kwimuka kwimukira mu Gatenga mitajya kuri primaire yo mu Gatenga nyiga mu wa gatandatu noneho nsoje amashuri yanjye yo mu wa gatandatu mita nkomereza muri Nyanyazi kubera ko bampaye ikigo kibi ndigo nakomereje muri Nyanyazi ya mashuri nyine aba cyo cyo bashikitwa Nyanyazi okay niko babyitaga I don't know ya mashuri ya 7 years ari babyitaga uwa karindwi nibyo babyita Nyanyazi ni Nyanyazi urumva bamaye ikigo nimba ari cyahe batuma itoroshi n'ingorofa nicyo gihe byari bigoranye kuko ngiye na oya nsubiye mu mwambi nokuvuga bakoreje ku kigo watsinze ikizamini cya leta cya primaire yego ku kigo baravuga mu bisabwa aboro kure bigoranye batumaga amatoroshi bagatuma ibitiyo nimba ari n'ibiki noneho kure bizajya bigorana n'ababyeyi banjye mu kanya wari uvuze ngo muri liste iryo shuri bakoherejeho gutya Nyanyazi oya
umbase ndi kugusobanurira impamvu nigeze njya kwigira mu kigo nge nari natsinze nabyumvise icyo ushaka kumva nuko mu muri ibikoresho by'ishuri wagomba kuzana itoroshi n'ingorofani yego noneho ikindi ari kure bungu iki ziko cyasudi uzi ko nta makuru ufite 2009 ariko uzi ibigo bya kera nta makuru ufite ese ubundi ntubizi sudi uburyo ariko bro ingorofani harimo no gukabya tubyemeranye ntabwo ndi ariko kigaba byose 500 ingorofani 500 niba ari kibazo cy'ingorofani ngungu iki nta makuru ufite nyine ingorofani ndakabije gusa basabaga ibintu byinshi ariko niba ziba mu kigo arenga n'abanyeshuri igihumbi harimo ingorofani igihumbi barazaba zipanitse ahubwo se urumva waba ugiye kwiga irihesho isomo urumva ni ukuvuga nyine bari bari kwaka ibiboro bigoranye noneho ari nakure noneho mu gihe muri process zo kunshakira ikindi kigo kumindurira papa aravuga ati genda ube wiga wize muri ari amashuri ya nyanyazi ubwo nyine nugira rundo cyane batatseka ku bikoresho by'ishuri ingorofani n'itoroshi ahantu bakuye icyo gitekerezo babyita gukabya nyine urumva nyine kubera ko igihe cyari cyashize urumva cyari cyashize ikintu cyabayeho nahise ngira nagiye kuba niga ngo mu wa mbere muri ari amashuri noneho ngo mu gihe bari kunshakira ikigo nsiduka bangumishije aho nca mu rugo marangiriza turonkome ndangije turonkome mpita njya Saint Patrick hano Kicukiro muri 2012 noneho icyo gihe byari n'ibisazi abantu bize Saint Patrick barahazi kwa Muzehe hano Kicukiro hano twariraga ibirayi ho miga mu wa kane no mu wa gatandatu mpita njya mu Butansinda muri lise de Nyanza 2014 niho nagasoreje ubundi lise de Nyanza hano mu Butansinda bwa Kigoma warangije mu biki mu Butansinda je kwiga mu biki wigaga mu biki cyangwa computer science and management uvuga ko ndagasoje ubu ntabwo uzongera kwiga wararangije sha ntabwo umunsi kwiga ko bihoraho ubu urateganya gukomeza kaminuza yego urashaka kuziga ibiki muri kaminuza ayi shamba numva ntabwo mbizi rimwe na rimwe ndavuga ngo IT ubundi mwumva nshaka kwiga amategeko ntabwo lo nyine sizi nyine bizaterwa akantu k'amategeko ntantu gafite gahuriye na ya situwasiyo ubushyizemo nabonye ari byiza kumenya amategeko muri buno buzima bakantu kandi turabigarukaho reka tubanze tuganire hanyuma ni igice ukundira best wa kurenza ibyo ukundira abandi bakobwa bose ibaze ko utarambaza kuri kariyeri yanjye ukimbaza best bro turacyafite umwanya uhagije wo kuganira bamenye gahunda turi kumbaza best webyihorere rwose nimba nagutumiye kugira ngo tuganire kuri best uyu munsi best araba best ikintu ngiye namukundiye harwarana abantu batazi inyambo ni umwana mwiza urumva ni umwana mwiza aca bugufi ni umuntu ugira umutima ufasha abandi si byo ibyo no gusa no ku nshuti ze no mu ba akinisha urumva filime bamukorera akazi ka buri munsi afite kampani ya filime afite YouTube channel yiwe nyine yego ku buryo YouTube channel uba ufite n'abakozi ukoresha wowe ku giti cyawe none se bari abakina mu mafilime nyine ntaba ari abakozi be nyine ubona nzi ko ari aho bigeze YouTube ku mafaranga iteye ubwoba yego ni gutyo biba bimeze so urumva kandi no kuba ari we muntu urebye niwe muntu si byo nkiva mu bibazo cyagiye nari nkeneye abantu ari mu bantu nyine bapushinze kugira nongere kugaruka ku murongo nyine si byo mu buryo buri
bisayikolojikali si byo niwe muntu nyine aba habaye ewa naramforumata surumva rero umuntu nk'uwo yego urumva rero umuntu nk'uwo nyine wenda umuntu utarahuye n'ibibazo nka biriya ari nyine ntabwo yatamenya ngo umuntu nk'uwo nyine aba yarakoze iki ku bwonko bwawe nyine natanga urugero rwiza yongeye kugarura urumuri muri nge tu umutoma niko mwabanwe mu nkurikiye mufite abantu bagaruye urumuri mu buzima bwanyu ariko usubigira umutwe w'inkuru igitondo kuri Titi burabireba nyambo yagaruye urumuri mu buzima bwa Titi Brown ariko iyo ngiyo yabinavugitse neza ari ukuntu kuri Titi banakabye ubuzima bwanjye bwari bumeze gutya wow hanyuma nyambo aje buhita bumera gutya uri nk'umuhanzi byokongera ako kantu ako kantu bisaba nyambo urimo urareba besto nize ko besto kuri iki kiganiro ongera umwereke ukuntu ubuzima bwawe bwari bumeze ubuzima bwawe bwari bumeze gute mbere yo guhura na nyambo bwari bumeze gutya umaze guhura na nyambo buhita bumera gutya gusa hari ibindi bisobanuro mushaka nimba mudafite abantu bahindura ubuzima bwanyu mwebwe musanga ubuzima bwanyu bumeze gutya ahubwo bakaza bo bakabuhindura dark bakabuhindura umwijima bagasandirereza avuga ngo twe turi mu mwijima ninde n'uwitwa sandirereza avuga ati ubwacu nyine buri mu mwijima bo bwari bukeye ngo hajemo abantu baguhindura umwijima harikuna gutesha umutwe wajya kuvuga bikakunanira kanze muhamagare mubaze nimba ari kureba live muhamagare ufite telefone wamuhamagazaho okay thank you bro muhamagare twumve ndi kumuhamagara ntabwo ari kunyita oya ongera uhamagare ongera umuhamagare ntabwo ari kunyitaba ita muhamagare besto utitaba ntabwo aba ari besto muhamagare besto agomba kwitaba gusa ugize ibibazo byihutirwa muhamagare ntabwo ari kunyitaba nyine aransebeje ntabwo muhamagare kuki udashaka guhamagara besto tukomeze tuganire ndi kumuhamagara nareba ndashaka kuyumvira iwo pare umva oke ya twe turetse gato wasanga ari muri dushe yireke igumye isone iri gusona n'ubundi kuko ndi kwita nayitangiye gusenga ni mana watubabariye besta akitaba nyagasari mana adufashe uya ese kuri murahita uyikura yireke uya iri gusona yihorere gutya yihorere kuko ndi gukura loudspeaker uya ubyihorere yirekere loudspeaker enable to connect aza kuba insobanurire ibyo yari arimo besto uratanga ibisobanuro wari mu biki ku buryo umuntu akwitabaza mu bigize ikibazo ubwo ngubwo nyine araza gusobanura mu kanya reka turamubaza mu kanya yeze hanyuma wiga muri segonderi muri lise mwihangane turaza kongera tumuhamagare besto turagumya tumuhamagare kugeza besta twitabye kuko hari utubazo yanadusobanurira kabisa hari umuntu uvuze ngo ari muri dushe araseka ngo wabibwira iki ko aba ari muri dushe aya masaha ni uko dutandukanye mu kanya hari aho twari tuvuye nyine ahita ataha kandi nkeka ko umukobwa w'isuku nyine ino si ikintu cya mbere akoze ageze mu rugo si dushe ko bikeka cyane niyo kamere ye umaze kumenya niko nzi ko bimeze nyine kuko nta kindi kintu cyatuma atanyitaba nta kintu nose ari kumwe na boyfriend we boyfriend we ntabwo aba mu Rwanda abahe aba hanze hanze ya Kigali ayirini ntabwo usuhuje aba hanze ya Kigali aba muri hariya ibwota amasimbe aho muri izo karitsiye z'iwanyu none yaramukurindishije yabuye ujye ncunge cyane abandi bana beza kabisa bagira n'icyizere ariko besta tubahoroze ko twitaba mu kanya hanyuma mu gihe dutegereje ko besta aza kutwitaba turanakomeza tunaganira na Titi Brown ku bibazo bitandukanye no kuri kariyeri ye
Watangiye kubyina ryari? Kubyina byakujemo ryari? 2010. Mu 2010. Kubera iki rero byaje gute? Kaga story ngiye kuvuga niyo umuntu ngiye kukabwira. Okay. Ni ukuvuga ngewe nakinaga umupira kwa Kariro Sano haba hazi mu Gatenga. Noneho nkazajya ariko nkunda kubona kuko kwa Kariro yari Centre de Jeunes ngira ngo urabyibuka. Habaga akrobati akaba abantu bateraga karate ku bintu byinshi abakina basket football so ariko kandi urabiko kiriya gihe cya kera umurimo w'abahungu benshi yabaga ari football sibyo cyangwa se music sibyo tongero nari naragiye muri football no nkazambona abantu babyina none nge nagera home none nge nago nabyinaga bya bintu byo kwa kundi umwana yakuza abyina wenda kubyo babaza umubyeyi muri documentaire ngati ngiye umwana wanjye ngo nabonaga kera kubita amadebe ngo none asigaye akoma ingoma oya njyewe nari nzi ko nzakina football none ikintu cyabayeho njyewe nkazajya gusaba kwa kundi twavaga muri tize nkajya kureba abantu babyina nkumva gusa nkabona ni byiza none rimwe nza guca ku rusengero rwa Vivante Abor mu Gatenga urumva noneho mbona abantu bari kubyina drama yo mu rusengero Vivante yo mu Gatenga mbambonye nyine ni byiza harimo abakobwa beza harimo abahungu nyine babyina nkavuga biriya biboro ubundi wagenda kuko urumva njye nakuriye mu muryango ukijijwe icyo gihe muri ntibari no kunyemerera kugenda kubyina dance zisanzwe reka man turangije ikintu cyose kibaho ni iki nahise ngivuga ati reka ngenza ahubwo nibyinira no drama kuko vie wanjye icyo gihe nyine barasengaga cyane n'ubu baracyasenga ariko icyo gihe noneho bari barimo imbere na mama urumva mama we yari umwinginzi yari umuhanuzi kwa so kuvuga ari umwinginzi abantu basenga barabiza binginzi icyo ari cyo so ni ukuvuga rero wowe uri harya suri umuyisilamu sudi ariko nanjye ndi umwinginzi sawa nyine so ni ukuvuga rero icyo gihe naragiye ndabinjirira ndavuga ati ndashaka kubajoyininga ni mu nzu y'imana umujama bita Remi aranyemerera njyamo mba ngiye ntangiye kubyina gutyo muri drama mva kuva muri drama ya Vivante njya mu ya Zion kwa Gitwaza hariya mu Gatenga ni uko nguko natangiye kubyina hanyuma biza kurangira ubyinnyo moderne gute moderne nabigiyemo urumva ngiye muri interina nageze muri interina nigira nabi murayo n'abana nyine b'abana baturutse ahantu batandukanye none umuhungu w'inshuti yanjye aranshuka ngo tujye muri clip ya social mura bitaga ngo fata kagakufi buriya ndirimbo niyo ndirimbo ya mbere nagiyemo niyo clip ya mbere nagiyemo agakufi ndayizi ni ya kera ya social mode yego ya kera ya shooting nuza kubireba urasanga yarashutinzwe 2014 yego mba nyigiyemo mu kuyijyamo rero abo muri drama twabikoranaga barabibona baranganiriza barambwira se titibira n'ibiki wakoze tugiye kuba tuguhagaritse mukuru ko kumagarika mba ngiye aya makosa barokore barayakora nimba ari n'abarokore badukurikiye bakora amakosa iyo umuntu akoze icyaha bahita bamuca nk'aribo mana batanga ibihano by'ibyaha ntago banciye babaye bahamagaritse oya ntago ariwe gusa barabikora na Theo bose babireba bigeze kumuhagarika ngo yakoze icyaha ahubwo bakuganiriza ahubwo bakuzane rusengero kurushaho ahubwo baguca mu rusengero nawe unyumvire aho yango umunyabyaha uramujugunya ubwo urumva ahubwo utamworetse atagiye burundu reba titi yaragiye nyine ahise aba umunyabyaha burundu na n'ubu ntaragaruka ntago ndi umunyabyaha ubu yezu aje yatwara yego agusanze urimo nabyina jugumira abantu nyeka ko abantu bakorera imana mu buryo butandukanye wowe uyikorera mu buhe buryo mu buryo bwo kuyisenga no kuyisaba no gusabira igihugu no gusengera umuryango wanjye ntabwo uri umunyabyaha ntabwo ndi umukiranutsi bishatse kuvuga ko uri umunyabyaha ntabwo ndi umukiranutsi ubwo no kuvuga umunyabyaha bibiliya iratubwira ngo n'intungane bwira icumuye karindwi wowe ubu umaze gucumura kangahe uyu munsi uyu munsi wacumuye kangahe ntabwo nabimenye icyo nzi cyo ni uko mba ngomba kubisabira imana imbabazi icyaho
nkasaba amaraso ya Yesu Kristo akanyiza, kuko turareba tugacumura, twavuga tugacumura, twakumva tugacumura, ducumura mu buryo bwinshi, kuko dukirizwa mu isi irimo ibyaha, si ibyo? Icyaha uheruka gukora ukumva ukwiye gusaba Imana imbabazi ni ikihe cyaha? Uzi kunoresha batisimu se? Reka reka, ni njye n'Imana. Uheruka gusoma Nyambo ryari? Dore ukuntu uri kunde, uri kwisomera comment aho kumva ugiye ndisere ndajya ngo nsubize na byo nyine ninjye n'Imana yanjye tu, ibyo bikora abakatolike ngende umukristo. Gusomana ni icyaha? Ntabwo mbizi. You mean gusoma? Gusoma iki? Gusomana. Gusomana biba icyaha bitewe n'ugikora n'ubikora besto yitabye sunsebeje ari sudi ashaka kukuvugisha, ariko umbwira ngo besto wawe ngo ndi kubabwira ukuntu nyitaho, none ugaragaje ko utanyitayeho ngo ubu siwumva. Nari nabibabwiye ko yari ari muri dushe. Mba mbizi besto, uri mwanyumva besto bite ariko ni besto watiti byumvikane neza. Ni kuri live abantu bari kukumva. Ntabwo kuri iki kiganiro besto ntabwo bari kukumva. Studio ongera uvuge besto, ntabwo kuri iki kiganiro. Ntabwo kuri iki kiganiro kandi studio ari kukubwira ko avuye muri dushe. None se ese wakemera mu kanya ukaza ukadusuza mu kiganiro? Nko mu minota ingahe waba uri tayari? Mu minota ingahe ngo bakoherereze request usuhuze abantu? Isige wambare none. Ufite, you have a good connection, ufite connection nziza aho ngaho. Nta kibazo ubwo uhite utubwira, uduhamagare kuri iyo nimero ya best. Kuko ndakubonye ko waje kubuhari, urahari ndindiriye kuba tayari. Nambaye ingofero nk'amaniga utangira kundeba se besto. Aya besto uzagira ibyo kumujyojyora, niba kujyojyora mba se mu kanya nyine yituza si byo se? Sawa sawa. Bro besto ko ari mubi cyane, atangira no kukubwira ati ibyo bintu wambaye byo guhengeka ingofero yigire. Dore yashyize ku murongo, dore naratuje. Wa mwijima wavugaga n'urumuri ndabibonye kabisa. Hanyuma mwihangane mu kanya besto araza atuganirize, ariko abanze yitegure. Titi arabizi besto gahunda za besto z'umunsi wose abazizi. Mba nzizi nabibabwiye, ariko erega ahubwo abantu muri kurenza live mba titi ubwo ari umwana gahunda ahuriraho na boyfriend ye uwo yise. Mba wowe besto wawe abazi ibyo urimo abagiye cyangwa muraho murasamye? Ese best friend wawe muraho murasamye? Reka sinyirota, Imana idufashe besto aze atuganirize kabisa. Reka turindire ngabyemeye araza tu. Mujye tumutegereje, reka tuba dukomeze n'ikiganiro. Hanyuma ni ryari watangiye kubona ko kubyina bishobora kugutunga? Ubitangiye wumva warabitangiye bikunze muri drama team yawe, mu rusengero barakwirukana uhita ugenda ntiwagaruka, wahise ugenda ujya hehe? Byatangiye kuza gute kubona ko ari ibintu wakora nk'akazi? Nahise ngenda nyine nangira, nahise nangenda nangira gukora nyine, nangira gutigita, ntabwo nabara nyine ibiraka nakoze by'ubuntu byinshi. Ubwo sinzi nimba ibyo nabyita ibiraka nimba urumva. Nakoze amavideo y'ubuntu, nagiye muri za zizane tuzimwe ya King James, hari abantu bataba banabizi. Nagiye muri video nyinshi za Carolina ya Gabiro, za Kaka Dance, nagiye mu ndirimbo nyinshi pe. Narihirinze kuva za 2014 nkora
ariko nsubije icyo kibazo warumbajije, natangiye kubona ko byantunga muri 2018 na 2017, 2018 ngiye kujya kubyina, nangiye kubyina mu kabari, Mu kabari, ubwo ku kabari ni akahe? nabyinnye mu kabari ka Nyabugogo bita Top Chief, ngira no mu kabari ka Nyamirambo bita Bahouse. Ba bantu babyo bakunze kwita ngo ni ukumansura, naramansuye. Kubyina kumansura azaba mugani ku kiba byita kumansura. Kumansura Mu ubundi ni Rwanda abantu bita bari kumansura, kwita. kandi mu Rwanda na kumansura. Kumansura ni bya bindi by'abahungu baba bigira ngo bambaye ubusa, kandi twe twarabyinaga nyine, ni performance mu kabari zisanzwe. Biraho mu Rwanda se nkuko wari ubikoze? Oya, ntabwo biha. Ya. Wapi? Kumansura ndibaza ko ni strip, ni ugu Ni stripping. ya Ni ni strip. gustripinga, ya ni Kandi gustripinga. byigeze kubaho kera mu Rwanda, ndibaza kuri Sky, hari abantu bari bavuye Bugande bigeze kubizana ariko kubanza barahise barabica mu Rwanda. Yego, yego. Ya, ariko mwe wabyinaga like nk'ikiraka, waje kubyinaho rimwe cyangwa wabyinaga nk'umuntu? Nakoraga nk'umukozi, baduhemba 25 buri cyumweru. Nakoreraga 25 cyumweru, ubwo urumva wenda ku munsi nakoreraga nka 4 cyangwa 3 Makumyabiri na icyo bitanu gihe. cy'umweru. Ariko icyo gihe yari menshi, 2017 yari menshi kuri njyewe, kuko n'ubundi nabaga mu Nonese mwenda baga wabyinaga iminsi ingahe? Wahabyinaga igihe kingana gute? igihe cyose nyine na twageraga off ku wa mbere gusa. Wabyinaga kuva ku wa mbere kugera ku wa gatandatu mwagombaga kubyina. Kugeza ku cyumweru umuntu akagera off ku wa mbere. Nonese ubwo mwabyinaga ibiki mu minsi yose? Ni twararepetaga nyine, kuko byari akazi se nyine. Twashimishaga, twabyiniraga inzoga. Nkahita nibuka wa mugani ngo utazi agaciro k'amaguru abyinira inzoga. Twashimishaga abantu banyweye nyine, So that's nibwo rero njye nibwo natangiye kubona ko kubyina byantunga, kuko nkeka ko aribwo nari nanjye no gukora ku dufaranga ntavuga twinshi, kuko muri za Guma Guma umuntu yabyinaga ari utwo turaka nyine, mbyinira active na muri Guma Guma nabyinira active, nabyinira Bruce Melody kera, cyagiye abantu babonye yapa yo kumangamanga. So yuka Bruce Melody amangamanga muri Guma Guma Niwe wa 2014, yego twari nari namubyiniye icyo gihe, nabyinaga muri group bitaga Snipers. nanjye muramushuka ngo mangamanga. Ya, twaramwigishije pa, aratubwira ati ngiye muze ko mundeke, ngiye mfite agapa kanjye nshoboye. Ewa, nahita agenda Melody aramangamanga. Murumirwa, bari aho guma murumirwa. Umva, yarumiwe. So ni ukuvuga ngo nabyiniye active, mbyinira Young Grace, mbyinira Bruce Melody, muri Guma Guma. Ndumva ari abahanzi twakoranye bonyine. Ya, ndumva ari abo. Bakwishyuraga gute ubwo icyo gihe? Stage ntabwo yarenzaga njye babaga 15, ariko ababyinnyi bandutaga burumva bo babaga ari 20, 25, njye ariko icyo gihe No, nakoreraga. icyo gihe wari ukiri nk'umubyinnyi urimo kwishakisha. Yego. Yes. Hanyuma noneho ni ryari wowe wabaye noneho umubyinnyi ugaragara, uvuga uti noneho ubona ko utangiye kuba Titi Brown tuzi uyu munsi, Titi Brown ufite izina rikomeye mu kubyina mu Rwanda. Muri 2022 Byari bigenze gute? urumva Wanari muri gitari zambi? 2019 irangira, nibwo urebye ibi nakoze ibintu bitari nari naharagakoze. 2019 hari challenge natwaranye n'ababyinnyi banjye twakoranaga, ya patoranking yo ku rwego rwa Afurika. Hari ukuntu umuhanzi yashyiragaho amafaranga akavuga ati mugiye kuyahanganira, twatwaye iyo video yatsindiye mu rwego rwa Afurika, ntwari dutwara 1,000,000 cy'idolari, ntwara n'andi ya Inosbi nayo 1,000,000 cy'idolari wo muri Congo, noneho icyo ntwara n'andi ya Medi. Rero nicyo niho najya gutambugira, yari amadolari desa yonyine. Murumva, muri ayo madolari desa rero maze kuyatsindira Medi, yahise avuga ati titi, 2019 biruka ko yakoze performance mu kwita izina ahandi bamukuye kuri stage, sibyo? Ahita ambwira ko this time tuzakorana ninza mu Rwanda, kuko yari afite ababyinnyi yari asanzwe akorana nabo. Urumva ko niho urebye umugisha wanjye wahise utangira kuzira kubona Medi, umuhanzi ukomeye nka Medi, ahita akubwira ati ndashaka ko ari wowe uzategura stage performance yanjye. So nuko araza turakorana, nibwo hashize igihe gito mbere Ugiye yo ya kujya muri kwishyura angahe? Ngomba kujya mbone, iyo mvuga amafaranga, mbarimo arashaka ndebe importance y'ikintu n'ukuntu ikintu cyagiye gikura. Ni ukuvuga watsindiye challenge y'amadolari 200, ariko biguha akazi k'amafaranga angahe icyo gihe?
icyo gihe 1600. agenda akura, agenda azamuka. Nubwo rero twagiye muri COVID, nibwo twagiye muri COVID, noneho nyine nibwo natangiye noneho gukora cyane noneho, kuko icyo gihe ngira ngo indirimbo hafi ya zose zasohotse muri COVID, ni njye wari uri inyuma y'ibintu y'imbyino zose zabaga zirimo. Iyo uvuze ngo wari uri inyuma y'imbyino zabaga zose zirimo, ushatse kuvuga iki Was the choreographer, mu kuko Kinyarwanda? ngira ngo Bimwe mu Kinyarwanda. uhimba imbyino, kuko na uhimbye imbyino nuko ngo ni njye muntu ubyinnye. Urabona mu Rwanda kera ntago ababyinnyi bajyaga babaha credit, sibyo, mu ndirimbo kintu n'abantu bari live banacyumva. Twebwe ababyinnyi twafatwaga nk'uko nyine nk'uko ubona bazana amatara muri clip, nyine twabaga tumeze nk'amatara, nyine ibintu biri aho nyine bidafite ibintu bya danje. Njye nyuma rero ni njyewe wigeze buriya melodi ni umuntu wa danje kuri njye, Bruce Melody ni umuntu wa danje kuri njye, kuko no kuba ameze gutya ntabwo ari uburyo bw'amafaranga cyangwa se ngo abe yari amaye connection. Buriya melodi nawe ubwe ntabyo, melodi niwe wigeze kunganiriza amagambo abiri, niyo n'ubu ngubu nkigenderaho, niyo yangize TT Brown, kandi we ashobora kuba atabyibuka. Nubwo ngo melodi nigeze kumwicaza ndamubwira ati melodi ababyinnyi ntabwo muduha agaciro, urumva muradusuzugura, urumva, kuko mbere studio wasangaga